Mutindi aganire n'umutunzi mukomere cyane ndabaramukije n'injuti ya nyuma ko ndagira ngo tuganire muri aka kanya muri zimpera z'ikijyumweru ndagira ngo tuvugane ku bintu bitandukanye ariko kandi mfite ingingo turibuze kuganiraho mbere yuko tuganiraho reka nshyireho ijambo ry'abagabo babiri baganiriye umwe akabura amagambo akiruka undi nawe agasigara yibaza aho bari kuganira ngo ninde reka nze nshyireho iri jambo rigufi rwose itarengeje iminota itatu ndagira ngo abe aribyo tuganiraho ubundi abe aribyo ntangiza noneho tuganire tujye twaganira ku ngingo nabateguriye uyu munsi. Twumve ko uyu mutegetsi mukuru n'abatwita yitwa Auguste Iyamuremye ari ubonye kubawangiza amahirwe muranyitaba rwose dufite ikibazo dushaka kubabaza cyoroshye cyane ni padiri ndabizi ko biteye ikibazo ariko uri umuyobozi mukuru kandi nanjye ni umuturage wawe ndibareka kunyumva navuze ko ari Padiri Thomas nkabaza akabazo koroshye gusa Padiri Thomas naho Imana niba mutaramwumvise nta n'icyo bitwaye nta n'icyo bimaze ariko munyumva akabazo gato nshaka kubabaza gusa gato rwose
Nabariza witwa Cyumba Hassan witwa Rashid Abdul witwa Damange umva wowe yego bakamine niba ari ibintu bijyanye n'ubuhagaze bw'abantu bataminze ubutabera okay uburiya kubanga utakiye no kugira gusa mumenye kwako kabazo kariho imbega abayobozi wa feke mana yanjye umuntu ayubura sena ntashobora no gutega umuturage amatwi ngaho ndirebera bwa buyobozi ubusa ariko nkanga ndamurasa ari kugira ubwoba ndamurasa uyu nguyu niwe wagombye gusimbura perezida wa repubulika niko konstitisiyo y'igihugu ivuga perezida wa repubulika ntitumubona uyu niwe ufite inshingano zo kumusimbura ntashobora kumva ikibazo mubaza namugezeho ngo wenda gisuzugure ariko yacyumvise arahunga usa n'ubuyobozi uyu muntu ndamwubaha cyane ubundi namye nsaba kuva mu ntangiriro niwe amategeko wa kuba yasimbura perezida wa repubulika ntushobora kumubwira ikibazo cy'abantu bari kubabara ngo acyumve ngo genda nyabone ndebe ko naramuka ubutegetsi n'ubutegetsi iki urabona guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro atari yo guverinoma kurusha iyita guverinoma ari umuntu w'umugabo w'urwego rwe ntabwo ashobora gutega amatwi ngo yumve wenda kuki se ko wabihemberwa kuki ari njyewe ugomba kubijyana kwa minisitiri akandi akaba ari mukuru yitwa intumwa ya rubanda ayobora sena intumwa ya rubanda arabihemberwa biramutunze niwe wagombye kuvugira bariya bantu arambwira ngo mbijyane kwa minisitiri se we yabimubwiye banyarwanda banyarwanda murabona ko ikintu se kigomba gukorwa murabona ryahabuye rigomba guhuduka ku musozi rikitura ku birenge ibirenge by'ibumba birenze ibingi abategetsi bakora umugana namugaraga fesitire nari kumaze ikibazo cyoroshye ntabwo ari ukumutinyuka bariya bantu igihugu kirabatunze igihugu kirabahemba igihugu kirabuhagira kikabasiga amavuta kikabaha amamodoka kikaba kugira ngo bakorere abaturage ntubona uko bakora se uyu ni dogiteri yamuremye Auguste uyobora iki uyobora sena urwego rw'inararibonye mu gihugu niba ufite inshingano urwego rw'inararibonye uyu ni inararibonye mu bayaya ntabwo ari umukozi kandi ikindi byagaragaye ko waciye bugufati nyakubahwa nyakubahwa rwose nari mfite akabazo ati umva wowe umva ati nari mfite akabazo nshaka kubaza ati kandi nanjye ndi umuturage mu baturage bawe ahangaha ntabwo nemeranya nawe niba uri umuturage wa yamuremye rero simbizi nzi ko uri perezida wa guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro ubwo simbizi niba uri umuturage wa bariya bantu kuko jyewe uyu mufata nk'umuyaya yamaze kubyerekana kandi yerekanye ko nta bushobozi afite ikindi bibazo wabazaga ni ukuri ahangaha nyakubahwa perezida ahangaha arabizi upfuye kuvuga amazina ati niba ari ibijyanye n'uburenganzira bwa muntu baza hari umuhungu twajyaga tujya dutera inkuru noneho tukagera ku nkuru y'abanyeshuri babaswa umunyeshuri mwarimu abaza ikibazo ngo asubize kubera ko ntabyo aza kuba ngo baza uyu ngo baza uriya mwarimu ngo badisubize ati kabiri guteranya uwo kabiri ni kanga ati baza amako none nawe arakubwira ati baza minisitiri w'ubutabera ahangaha rero ndagira ngo tuvuge kuri iri jambo kubera ko aba bantu baherutse ngo mubwiye intumwa z'uyu mugabo nyine uyu nguyu uvuga ngo baza uriya ngo bagiye guhoma inzu bagiye gutanga umusada bagiye gufasha abaturage kubaka aho ngo bubake ahubwo bagiye guhoma inzu basanze ihagaze nayo inzu ya Byumangiye niko nayita inzu ya Byumangiye ni inzu y'ibiti inzu nayo bugaragara ko nyine ni iy'abantu batifite niyo bagiye gushyiraho umusada kuko ntabwo bashobora kubaka niyo bagiye guhoma kongeraho urwondo uyu rero niba umuntu nk'uyu adashobora gufata umwanzuro ngo yumve yafashe umwanzuro gute yari gutanga uwo musanzu yari gutanga ubuhe bufasha ku baturage bo mubwiye usibye ko icyo nagarukaho nuko gusa perezida Nahimana yaciye bugufi kugira ngo wenda se ikibazo cy'igitambuke kandi sinabimugayira cyane ariko kuri jyewe aba bantu akenshi muvuga ngo mwababariya mwagira mutaba ntabwo ari abantu abamutoye nuko bari bazi buriya bugwari bwe ko ari umuntu ufite aho
bagomba kuba ati ahantuza hakandagiye akazanira afata akandagiye iki ntuzakivuge akazanira afata kivuze ati ibibazo byawe ndabize ngo arakuze yarazi kujye kumwa ngo Perezida Paul Kagame yarapfuye nibyo yarazi ko wari ugiye kumubwira yarazi kujye kumwa ati Perezida ari hehe ati wibyawe ndabize kuri kuvunikanya buna ntunyandagaza ha uyatuma bamfunga cyabakankwita amakofi simbizi nubundi ko ataraye mu muyabagabo kuko kukwitaba nacyo ni icyaha ariko ngashimira uriya mudugudu watanze amakuru agatanga amakuru afatika nkagaya umumajoro wibwira ko ari igitangaza ariko kandi nta butangaza bwiwe nawe yagiye akwepye uyu we ni umuyaya rwose mu mureke ni umuyaya kuko yakiza kuba ari umugabo aba yarafashe inshingano nkuko iryo tegeko nshinga bwirizwa nshingiro muvuga ribivuga ariko noneho icyo ngambiriye nta kindi nuko hari abantu ushobora kureba ukareba umuntu ukabona umuntu yarize umuntu akavuga igifaransa cyakindi ngo bita ingrammatical sinzi ingrammatical ukuntu bimeze ariko umuntu mu myigire ye akaba yarize we ashaka kumenya izo ndimi agashyiraho n'umuhati kugira ngo abe yagera hejuru ariko muri gahunda ye we ashaka kuzitwa nyakubahwa atari kugira ngo azamenye azagira icyo amara igihugu ahubwo agira ngo abantu bazamutinye bamwubahe umuntu rwose ugasanga araminuje mu ndimi yaraminuje mu masiyansi ariko icyo agambiriye ni we arwaye indwara yo kubahwa arwaye indwara yo kwitwa mukuru arwaye indwara yuko abantu ahanyuze ahanyuze abantu ntibiruke rwose ntacyo yaba yarize nibo bahanga dufite kuko iyo ndebye abanyepolitike dufite nta n'umwe ni bake nari nkoze icyaha ni bake ibi nkunda kubivuga hari umushuti wanjye kabeho hari umushuti wanjye ndakuramukije ati rwose guverinoma y'u Rwanda ikora mu buhungiro urebye umuntu yiyobora urebye umuntu politike ashingiye kiriya kintu nacyumvise nongera ndagikaraga mu bwonko ati no kwa ngo perezida yarapfuye kuvuga ko perezida yapfuye ntabwo ari cyo kintu mpamya ko perezida Nahimana yatangiye politike amaze imyaka yandika ku muhanuzi narabisomaga nkicerekera ni ibintu byinshi cyane yavugaga ariko none ibyo yavugaga byageze aho bikomeye agomba kurwana cyane Gisovu Kibuye yararwanye arahatana Baidamange Bakarasira Barashidi ni benshi cyane hari abatemere kubivuga bonda batahura nkabumva abanyepolitike rero dufite ni bake cyane kandi mujye mwuka ko ingabire bitware mushyira mu banyepolitike maze kubona ko njyewe hari byinshi cyane ngenda ku giti cyanjye ngatekereza nkaba najya mu mwanya we cyangwa nkamugereranya n'abandi bantu ngasanga ageze ku rwego rwo hejuru ariko kuba nasuzugura Nahimana muri politike ye kwaba ari ubugwari ikibazo rero gihari ni iki ikibazo gihari ni abantu batabona ibihe turimo njye nkaba nibaza nkaba ngo aba bagabo ko bakuze politike yo gusenya politike yo kuvuga ngo jyewe atari jye wubashywe ntibishoboka erega burya igikundiro nacyo ntawe ukigura igikundiro nta muntu ukigura nubona umuntu ukunzwe uzamukunde kugira ngo umukureho urukundo nawe ikindi ntabwo bivuze ko perezida Nahimana kuba yarakubise imboni yari ahantu bivuze ko ibintu byose agomba gutekereza igitekerezo ni ikintu umuntu atekereza wenyine akumva ko gishobora kugira akamaro akaba yanakidefanda ariko akigeza mu bandi bakaba bavuga ati iki ngiki hoya ibitwara bigerageza ibyo nabyo ndabyumva ntabwo ari ngombwa ibitekerezo byose tubyubahe ariko hari igitekerezo nyamukuru yagize icyo kuvuga ngo akarengane kari mu Rwanda ubusumbane buri mu Rwanda tugomba kuburandura yiyambura iyo kanzu ntabwo yiyambuye ikanzu yiyambura uwo murimo w'icyubahiro utaramwemeraga kugira ikindi kintu avuga akajya akomeza yivuga ngo yeza kuzwe ariko aravuga ati no ibi ntibihagije hari ikindi ngomba gukora iyo niyo ntambwe ya mbere ya politiki ye ntabwo intambwe ye muri politiki aravuga ngo Kagame yarapfuye nk'umuntu wafashe iyo ngingo rero yaranabimenye nk'umuntu uperereza umuntu ushobora kuvuga ati reka mpamagare perezida wa sena ntabwo uwo muntu
ari umuntu wo kuva ngo yabyutse mu gitondo abyukira muri politiki oya ni byinshi cyane ndabibona hari nibindi nange kugitsi cyane nshobora kuba ntibindabinenza ariko bitavuze ko ari ubukuru nshobora no kunenga ikintu cyari gikomeye ariko kubera ko ariko mbibona kubera ko ariko mbitekereza ugasanga ndi kunenga ikintu gikomeye ariko kuvuga ko uyu muntu muri politiki akina muri politiki ashyize imbere ibyo tubona kuva igihe gishize n'uyu munsi ntabwo jyewe nshobora kumuhereza mirongo ine ku ijana aho yakirazira sinamuminimiza sinamuhijana ku ijana ariko sinamuha munsi ya mirongo itandatu ku ijana ibyo ngibyo hakaba ari abandi nababwiye nubaha nemera harimo Karasira Aimable harimo Mushayidi harimo Banitegeka harimo Bayidamange harimo uriya Dr. Kayumba harimo Barafinda harimo bari abahungu b'abanyamakuru bose n'abandi banyepolitike benshi cyane twirengagije kandi ari ingirakamaro abantu muri FDU abantu muri Darufa abantu mu mashyaka atandukanye abo muri PS mberakuri abo bose ni abantu bo kubahwa ariko cyane cyane ngakurira ishapo abantu bari muri politike bari mu gihugu imbere abo ni abantu ngomba kubaha kuko ntabwo ari abantu bo gusuzugurwa ikibazo rero gihari kimeze gite ikibazo dufite aka kanya ntabwo turi kurwana n'uko u Rwanda ejo ruzaba ruhagaze bamwe muri twebwe abo wakwibwiye ko batekereza wakwibwiye ko uko twababonaga uko twabyumvishaga kera tutarajya ahabona ngo tuvuge ibyo dutekereza kwari kugira amafaranga gusa ubundi umuntu akagira televiziyo ubundi agafata diskuru akavuga bitekereza abantu bakavuga ati nguyu umunyepolitiki ariko mu by'ukuri ushobora kwiga izo siyansi ariko ibitekerezo ntabyo ukagira amanota menshi mu ishuri ariko kugira ngo ubaho ariko mu by'ukuri urebye ubuzima bw'abaturage ugasanga ntabyo akaba ariyo mpamvu jyewe buriya harya bampatira ngo nambare amakoti ariko nk'abantu jyewe simbize urabona nk'iki gipira nkivanye muri garage ntabwo ndi kuvuga ngo ndirata ariko hari ibintu bitancira umwanya kubera ko nakambaye nk'abakongomani nkishima bo ibyo ntubabaze nakwambaye impeta nagatoboye amatwi nagize gute ibyo byose ndabireba nk'abantu wapi kabisa nta bushobozi ndabufite ariko rimwe na rimwe ndabireba nk'abantu ibi ntabwo binshira ishati yari abaturage bari gufungwa bari gukubitwa bari kurengana ntabwo ari ukuvuga ko mbuze umwanya wo kuba nakora ibyo ariko akenshi ndaba nta oya hanyuma rero ingingo yanjye y'uyu munsi ntagiye kure nashakaga kuvuga ku kintu bita twese tumuhombe umuntu tuwuhombe uwo mwanya kubera ko habayeho politike n'ikinyoma cy'indaya twese tumuhombe iyo umuntu ari gukina ya politiki ngo twese duhombe uwo mwanya twese tubibure uwo muntu nta munyepolitiki uba urimo kubera ko ndaza kubabwira impamvu y'iryo jambo hari abari gukina iyo politiki kubera ko batangiye politiki mbere ariko bakajya bavuga ibintu bitashamaje wenda se ibintu mu by'ukuri bidashoboraga kurengera igihugu cyangwa bigira ikindi kintu bitugezaho hanyuma bikarangira babonye ko rubanda ibyutse abantu bahagurutse bakabona ko bataye umwanya batakaje igihe nyamara igihe ntikirarenga hari igihe cyo gukosora ibyo bibeshyeho bakajya mu murongo kakanya Gisovu arasakuza Padiri Nahimana arasakuza n'abandi tubibona kimwe n'abo bantu tukaba tuti ibintu uko biri kugenda harimo njwe harimo akabazo ensanu vapiri hari ariko iyo tubivuze babandi ba politiki ngo twese tumuhombe ndabyibuka mu buto bwanjye kera umubyeyi wanjye nzi ko yakunda gusoma bibiliya n'uyu munsi akiyisoma adini y'abakristu murantunga ntabwo ari ukuyapfobya ariko kuri jyewe nababwiye uko mpagaze umubyeyi wanjye akunda gusoma bibiliya yewe agira aho narwara amaso ariko yajyaga dusomera bibiliya akatwigisha
nuko munsi umwe nibwo nabonye agatekerezo k'umugabo Suleiman Suleimani Salomo uwo nguwo aho ya igitekerezo cya mbere cyangwa se igikorwa cya mbere cyamugize igihangange n'urubanza yaciriye indaya ebyiri zararanye nabaje kugura ku kiro hanyuma rero umwe afite umwana ukiri uruhinja aramuryamira nuko umwana arapfa apfuye rero aramufata amukira ahinduranya umwana atera umwana we wapfuye amujyana kwa mugenzi we aterwa mugenzi we aramutwara wawundi abyutse mu gitondo asanga aryamanye n'umwana wapfuye ati jyewe ko nta mwana wanjye naryamiye ko nta kigeze kibaho umwana wanjye byagenze bite uyu mwana si uwanjye turi ya mugenzi wanjye ashobora kuba ari we waborewe cyangwa se wakundanye nabo baguzi bo ku kiro bakaba bishe umwana wabo bakaba bamunzaniye umugore yarazi umwana wabo aravuga ati umwana si uwanjye uyu mwana wapfuye si uwanjye umwana wanjye nuriya umugore nuko urubanza rurakomeye barushyira Salomo barushyiriye Salomo Salomo ati nimunzanire uwo mwana muzima kuko rwari rwabuze gica ariko wavuga ukuri we yari ahari noneho wa wundi uzi neza ko umwana we yapfuye ari gushaka gutwara umwana wa mugenzi we kwanga igisebo agize ati rero ati Salomo arabareba arabitegera bati reka ndebe impuhwe za kibyeyi reka ndebe umuntu ukunda umwana we nk'uko muri iminsi turi ko abanyepolitike mu by'ukuri bakunda igihugu cyangwa se babandi banubahwe Suleimani aravuga ati no rero wasigaye nimumuzane munzane n'inkota munzanire n'inkota ubundi uyu nawe mwice ubundi mwese mu bihomberemo bwo muri gupfuye umwana umubyeyi nyamubyeyi wawundi uzi neza ko ari umwana we batanga umwana wanjye apfe mwami Salomo mbabarira ntumwice ahubwo ahubwo ngo umwice yamutwara ari ku mwana wanjye akabaho Salomo ati aho uragitoye hariho Radio Burundi yakundaga kujya gutemberera mu misozi mu baturage rero bakavuga ati umuntu akamubaza ikibazo yamara kukishyura ati aho uragitoye niba guhe uburenge twabaguhereze n'ibideo kuvoma guhe n'isabune baguhe ni Radio Burundi uzurumva ikiganiro cya Radio Burundi ikiganiro cyajyaga kibera mu ntara aho bajya gusura abaturage Salomo nawe ati uragitoye niba guhe umwana wawe umutahane umwana n'uwawe niwe ufite impuhwe za kibyeyi nuko rero Salomo abamenye nyiri umwana amenya n'uwabeshyaga politiki abanyepolitike bari gukina rero kubera ko hari ahantu akomeje kuhavuga Perezida Nahimana amaze kuhareba akakubita imbone akahavuga benshi cyane bahise bagwa hasi ahubwo binjira muri ya politike twese tumuhombe kubera ko iyi nyana y'imbwa ntabwo ishobora kuba ibyutse ejo ngo ishinga ishyaka ive mu ishyaka ijye muri guverinoma ihitirwa kuri iki kintu ntabwo bishoboka ubure kubera impamvu kubera iki gitekerezo tugiye kumurwanya twivu inyuma ntabwo ari uko bayobewe ko ibintu bitagenda ariko baragera aho ngaho bakavuga bagakomeza gushimangira rya jambo Perezida Kagame yavuze uko bazi neza ibibera mu gihugu ariko muri twese tumuhombe bakomeza kuvuga ibyo ukuri nuko babizi neza ko umwana bari kurira atari uwabo politiki umwanya bari kurira ntabwo ari uwabo kubera ko ibintu biba mu gihugu turabibona iyo ufata cyuma ukamufunga witwaje ko ari gutangaza ibibazo by'abaturage nuko uba ufite ubwoba ko washobora no gutangaza na bya bindi damangi yatangaje iyo ufashe idamangi ukamufunga uterekanye uwo perezida nuko uba wanga ko ufata umupfu wawe umwana wawe wapfuye waryamiye iyo ufashe Rashid ukamufunga ugafata
umunyamakuru bavuka mufunga ugafata barafinduka mufunga ugafata karasiruka mufunga ugafata benshi cyane ntarondoye muri ibi bihe nuko hari umwana bari gushaka kwiba bari gushaka kwiburiya mwanya bari gushaka kubizinzika bakinjira muri twese tumuhombe ntabwo mbabeshye mu byukuri simbabeshye biri kubera mu gihugu ni ya politike hari umubyeyi nyawe hari umuntu mu byukuri uri kuvuga ukuri hari umuntu udashaka igihugu kigwa mu kaga cyangwa kiyoborwe gutama nk'uko ziriya nkotanyi zabikoze kuva kera abandi nabo bakajya muri wa mwanya wa mugore waryamiye umwana akumva ko na mugenzi we yamubura ibi bintu rero nibyo mvuga ni dufite abanyepolitike dufite abantu basesengura ibintu ariko muri iki gihe ho byarabasize burya ushobora gutsinda chapitre ya mbere ya kabiri iya nyuma ikakunanira ibyo nibisanzwe byakabaye byiza ko abantu bategereza bakareba ko ndi kwibaza mu minsi iri imbere ntabwo birambiranye ntiribufata umwaka ndabibona ntabwo ribuze gufata uwundi mwaka ibintu biraza kuba byamaze gusobanuka nibimara kugaragara ko uri kuririra umwana atari we bizagenda bite muzadusobanurira iki abaturage muzadusobanurira iki ko ibintu bigigaragaza muzongera mutubwire ko hari ibindi bintu mubona muzatubwira ko ari byo mwarengeraga cyangwa muzatubwira ko mwari muri tumuhombe twese cyakaba ari ikibazo ni ikibazo gikomeye cyane nkumva rero ko abantu bava muri politiki ya twese tumuhombe bagashaka ineza y'abanyagihugu bagashaka umuti uramye w'igihugu kuko ari ibintu bigeze biragaragara ko cyagihugu rwose niza wa mukumbu utagira umwungere ntabwo ngiye kubatindira ariko nshimira abantu hari abantu banyandikiye bambwira ati twaciye kuri rwa rubuga nababwiye twaciye kuri rwa rubuga rwose dusanga biracamo abantu mwese mwifuza gutera inkunga nimutere inkunga kubera ko nta bundi buhumekero musigaranye nta kindi kintu mushobora kubwira abanyarwanda nta buryarya burimo nimutere inkunga kuri ya rubuga rwa FRN ni www.cnrdfrn.org ntabwo rero ngiye kujya kure nkaba mpamya ko tugomba gukorana muri ibi bihe ikindi abafite ubutumwa bwabo bashobora kubuncishaho abafite amafoto ya za nkoramahano zivuga ngo ni intore niba ari ibiki muyanyoheze ifoto yagira amata namaze kuyibona ndahamya ko vuba ahangaha ikiganiro cyo kumurika intore n'amasura yazo n'ubundi ndongera nkigarukeho murakoze nimwirambire mwari kumwe n'umukunzi wanyu mako nsozera kuri ka karimbo n'ubundi ngo ndayoboza ya mugabo Justine hari undi muvandimwe nawe wambajije ngo indirimbo nabibonye muri chat ngo indirimbo njya mvuga ngo bantu babagabo ko mugendera muri ntibucya ni indirimbo yitwa winjire kuri Marco Joker kuri channel ubundi wandikemo bihehe uraza kubona indirimbo ebyiri buzicurange zose imwe muri zo niyo ngiyo murakoze rero reka mbasigane n'aka karimbo ka mugabo Justine ndayoboza kwidembe
ndapira.